Turabasuhuje. Turi ku munsi wa 58 w'umwaka. Turakomeza gusoma igitabo cy'Abalewi, turakomeza ku bice 15 ku murongo wa mbere. Turasanga umutwe w'amagambo uvuga ngo amategeko y'abavumwamo n'ibihumanya mu mubiri. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, mubwire Abayisiraheli muti, umugabo wese uninda abe uhumanijwe n'uko kuninda. Uko niko kuzaba guhumana kwe gutewe no kuninda kwe, naho aninda cyangwa yarazibye abe ahumanye. Uburiri bwose uninda yaryamyeho bube buhumanye, n'ikintu cyose yicayeho kibe gihumanye. Kandi umuntu wese ukoze ku buriri bwe amese imyenda ye yiyuhagire abe ahumanye ageze nimugoroba. Uke ku kintu cyose uninda yicayeho amese imyenda ye yiyuhagire abe ahumanye ageze nimugoroba. Ukoze ku buriri uninda amese imyenda ye yiyuhagire abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi uninda nacira amacandwe kudahumanye, uwo amese imyenda ye yiyuhagire abe ahumanye ageze nimugoroba. Amatandiko yose uninda yicayeho abe ahumanye. Ukoze ku kintu cyose cyari munsi ye abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi uzaterura ibyo amese imyenda ye yiyuhagire abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi uninda nakora ku muntu adakarabye, uwo amese imyenda ye yiyuhagire abe ahumanye ageze nimugoroba. Ikintu cy'ibumba gikozweho n'uninda kimenwe, icyabajwe mu giti cyose cyoswe. Kandi uninda niba akize kuninda kwe, abare iminsi 7 yo kwihumanuza, amese imyenda ye yiyuhagire mu mazi atemba abe ahumanutse. Ku munsi wa 8 azende intungura 2 cyangwa ibyana by'inuma 2, abijyana imbere y'Uwiteka ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, abiha umutambyi. Uwo mutambyi abitambe kimwe ho igitambo gitambirwa ibyaha, ikindi ho igitambo cyoswa, nuko amuhongerere imbere y'Uwiteka impongano yo kuninda kwe. Kandi intanga z'umuntu nizimuvamo yuhagire umubiri wose abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi umwambaro wese cyangwa uruhu rwose kiriho izo ntanga kimeswe kibe gihumanye kigeze nimugoroba. Kandi umugabo naryamana n'umugore bombi biyuhagire babe bahumanye bageze nimugoroba. Kandi umukobwa cyangwa umugore naba mu muhango w'abakobwa amara iminsi 7 azira, umukozeho wese abe ahumanye ageze nimugoroba. Icyo aryamyeho cyose mu minsi yo kuzira kwe kibe gihumanye, nicyo yicayeho cyose kibe gihumanye. Ukoze ku buriri bwe wese amese imyenda ye yiyuhagire abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi ukoze ku kintu cyose yicayeho amese imyenda ye yiyuhagire abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi ukoze ku kintu kiri ku buriri bwe cyangwa ku cyo yicayeho cyose abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi ntagira umugabo uryamana nawe igihumanye cye kikamujyaho amara iminsi 7 ahumanye, uburiri bwose uwo mugabo aryamyeho bube buhumanye. Umukobwa cyangwa umugore namara iminsi myinshi aba mu muhango w'abakobwa mu gihe kitari cyo, cyangwa nakirenza iminsi yose azamara akivubwamo, ni igihumanya amere kuko ajya amera mu minsi yo kuzirwa kwe abahumanye. Uburiri bwose aryamyeho mu minsi yose avubwamo ni igihumanya, umubere nk'uburiri aryamyeho mu minsi yo kuzira kwe, n'ikintu cye cyose yicayeho kibe gihumanye kigihumanywa nuko kuzira kwe. Ukoze kuri icyo wese abe ahumanye, amese imyenda ye yiyuhagire abe agihumanye ageze nimugoroba. Niba akize icyamuvagamo abare iminsi 7, maze abone guhumanuka. Ku munsi wa 8 yende intungura 2 cyangwa ibyana by'inuma 2, ashyire umutambyi ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Uwo mutambyi atambe kimwe ho igitambo gitambirwa ibyaha, ikindi agitambeho igitambo cyoswa, nuko amuhongerere imbere y'Uwiteka impongano yo kuvubwamo kwe n'igihumanya. Nuko mujye mutandukanya Abisirayeli no guhumanya kwabo, kugira ngo baticishwa no guhumanya kwabo, mbahora kwanduza ubuturo bwanjye buri hagati muri bo. Ayo ni amategeko y'umugabo uninda n'ay'uvubwaho n'intanga ze bikamuhumanya, n'ay'umukobwa cyangwa umugore uri mu muhango w'abakobwa n'ay'uvubwamo n'ibihumanya wese, naho yaba umugore cyangwa umugabo
n'ay'umugabo uryamanye n'umugore uhumanye. Reka dukomeze mu Balewi ibice 16 ku murongo waho wa mbere hari umutwe w'amagambo uvuga ngo amategeko y'umunsi w'impongano. Uwiteka abwira Mose hanyuma yo gupfa kwa b'abana ba Aroni babiri ubwo bigiraga hafi imbere y'Uwiteka bagapfa. Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni mwene so iye kujya yinjira igihe ashakiye cyose aheraho hirya y'umwenda ukinze imbere y'intebe y'ihongerero iri ku isanduku yera adapfa, kuko nzabonekera ku ntebe y'ihongerero ndi muri cya gicu. Uku azabe ariko Aroni agenza ngo abone kwinjira aho hera. Yenda ikimasa cy'umusoreho igitambo cyo gutambirwa ibyaha n'isekurume y'intama ho igitambo cyo koswa. Yambare yakanzu y'igitare yejejwe na yakabutura y'igitare, akenyeze wa mushumi y'igitare, yambare mu mutwe ho igitambaro cy'igitare kizinze. Iyo niyo myambaro yejejwe, abanze kwiyuhagira ayambare. Yake iteraniro ry'Abisirayeli amasekurume y'ihene abiri ho ibitambo zo gutambirwa ibyaha n'isekurume y'intama imwe ho igitambo cyo koswa. Aroni amurike cya kimasa cyo kwitambira ibyaha ihongererano n'inzu ye, maze ajyane za hene zombi azishyira imbere y'Uwiteka ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Aroni afindire izo hene zombi, icyo afindisha kimwe cyerekane iy'Uwiteka, ikindi cyerekane iyo koherwa. Aroni amurike ihene ifindiwe kuba y'Uwiteka, hayitambeho igitambo gitambirwa ibyaha, maze yafindiwe koherwa ishyirwe imbere y'Uwiteka ari nzima ho ihongererwa ho ibyaha, yoherezwe mu butayu koherwa. Aroni amurike cya kimasa cyo kwitambirira ibyaha yihongerere n'inzu ye, abikire icyo kimasa yitambire ibyaha. Yende icyotero acyuzuze amakara yaka akuye ku gicaniro cy'imbere y'Uwiteka n'imibavu isekuwe cyane yuzuye amashi, abijyane hirya ya mwenda ukingiriza hera cyane. Iyo mibavu ayishyirire kuri uwo muriro imbere y'Uwiteka. Uwo mubavu umere nk'igicu gikingiriza intebe y'ihongerero iri hejuru y'ibihamya adapfa. Kandi yende ku maraso ya cya kimasa ayaminjagize urutoki ku intebe y'ihongerero mu ruhande rw'iburasirazuba, kandi n'imbere y'intebe y'ihongerero ayaminjagize urutoki 7. Kandi yende ku maraso ya cya kimasa ayaminjagize urutoki ku ntebe y'ihongerero ku rundi ruhande rw'iburasirazuba, kandi n'imbere y'intebe y'ihongerero ayaminjagize urutoki 7. Maze abikire ya hene y'igitambo cyo gutambirwa ibyaha by'abantu, ajyana amaraso yayo hirya ya wa mwenda ukingiriza hera cyane, ayagenze nk'uko yagenjeje aya cya kimasa, ayaminjagire ku ntebe y'ihongerero n'imbere yayo. Nuko ahongerere ahera kubwo guhumana kw'Abisirayeli kwinshi n'ukw'ibicumuro byabo kw'ibyo byaha bakoze byose. Aba ariko agenza n'ihema ry'ibonaniro ribana n'abo hagati yo guhumana kwabo kwinshi. Ntihagire umuntu uba mu ihema ry'ibonaniro Aroni agiye kwinjira ahera kuhongerera ibyaha kugeza aho asohokeye amaze kwihongererana n'inzu ye n'iteraniro ry'Abayisirayeli ryose. Kandi asohoke ajye ku gicaniro cy'imbere y'Uwiteka agihongerere, yende ku maraso ya cya kimasa no ku ya hene, ayashyire ku mahembe y'igicaniro impande zose. Kandi akiminjagisheho urutoki ayo maraso 7, agihumanure, acyeze gikurweho guhumana kw'Abayisirayeli kwinshi. Maze guhongererana ahera n'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro amurike ya hene nzima. Aroni arambike ibiganza bye byombi mu ruhande rw'iyo hene nzima, yaturire hejuru yayo gukiranirwa kw'Isirayeli kose n'ibicumuro byose byabo, ibyaha bakoze byose abishyire mu ruhanga rw'iyo hene, ayihe umuntu witeguriye ibyo ngo ajyane mu butayu. Iyo hene ijye ahatagira abantu, yikorere gukiranirwa kwabo kose, uwo muntu ayikurire mu butayu. Aroni yinjire mu ihema ry'ibonaniro, yiyambure ya myambaro y'ibitare yambaye agiye kwinjira ahera, ayisigeyo. Yiyuhagirire ahantu hera, yambare imyambaro ye, asohoke yitambire igitambo cye cyoswa, atambire n'abantu icyabo. Kandi urugimbu rwa cya gitambo cyatambiwe ibyaha arwosereze ku gicaniro.
kandi uwarekuriye ya hene koherwa amese imyenda ye yiyuhagire abone kugaruka mu ngando zanyu. Kandi cya kimasa cy'igitambo cyatambuwe ibyaha na ya hene y'igitambo cyatambiwe ibyaha n'amaraso yabyo yinjirizwe ahera guhongererwa ibyaha, babiterure babijyane inyuma y'ingando bose impu zabyo n'inyama zabyo n'amayezi yabyo. Uwabyosheje amese imyenda ye yiyuhagire abone gusubira mu ngando. Ibi bibabere itegeko ridakuka. Mu kwezi kwa karindwi ku munsi wako wa 10 mujye mwibabaza imitima, ntimukagire imirimo mu gukoraho, naho yaba kuvukire cyangwa umunyamahanga usukiye muri mwe, kuko uwo munsi ariho muzajya muhongerera kugira ngo muhumanurwe. Nuko imbere y'Uwiteka muzaba muhumanutse ibyaha byanyu byose. Uwo munsi ujye ubabera isabato yo kuruhuka, mujye muwibabarizamo imitima. Iryo ni itegeko ridakuka. Kandi umutambyi uzasigwa akerekezwa kuba umutambyi ngo azungure se ajye abahongerera, yambare iyo myambaro y'ibitare, imyambaro yejejwe, ahongerere ubuturo bwera n'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro, kandi ahongerere n'abatambyi n'abantu b'iteraniro bose. Iryo ribabere itegeko ridakuka, ko ajya ahongerera Abisirayeli impongano y'ibyaha byabo byose rimwe uko umwaka utashe. Aroni agenza uko Uwiteka yategetse Mose. Mwakoze kubana natwe, reka tuzasubire ku munsi w'ejo. Uwiteka abagirire neza cyane.